Mapenzi. Ko nagishaka gukundana, Kajipunge. ahubwo njye nshaka kwirira show, nkishima ubwanjye, nkigurira akantu. Tell your baby. Uwo wita baby wawe Naye na baby. birangira nawe yifitiye undi baby. Una kipenzi. Uwo nguwo ubona ko ukunda ni ikigoryi, we ntagukunda. Ni mtihani. Aba akugerageza, ndetse hari byinshi muri iyi si Siwezi. ntabasha kwihangana n'izo stress. Wapi, sinabishobora. Icyo nshoboye ni ukwishima, nkirira show. Aisha, ese niki cyatuma mbabara muri njye? Ninja zimufata, ahita yishyira akana naco, ati ngwino twinywere, umve. Kama kupenda. Ati buriya bibaye ari ugukunda, Bora nimpende mama ya. ikiruta byose nakwikundira mama aho gukunda ninja. Kama kupendwa. Ndetse bibaye ari ugukundwa, Nitajipenda peke yao. nyine nakwikunda tu, nanjye nkikunda, ntashike n'undi unkunda. Kilichoniponza Ikibazo nari narafatiwe muri ubu busazi, ndaho nasamye, na simba kumbe swala. ntekereza ko ndi intare, kumbi ndi nk'imparage mu ishyamba, cyangwa se agasimba, agahene ko mu ishyamba. Penzi utwara. Uru rukundo rwari rwaramubagije. Badala kusaka myamba. Aho kugira ngo nkomeze nihigire ibiceri, nari narakoze ubu bwenge mu rukundo, ariko kuva natangira gutereta pesa, umva amagambo. Penzi utwara. Akaya urukundo rwari rwaransaje. Badala kusaka myamba. Aho kugira ngo mbone nyine financial transaction, ibiceri bingeraho. Ukaneti pesa. Ati ariko kuva natangira gutereta ibiceri, noneho Pendeza. ndasa neza, ndi bogare. Na enjoy. Ubu ndi kwirira ubuzima, life. Maombo. Noneho njye mba ndi kumwe n'abahungu banje muri karitsiye. Tinda soma. Account biri gusona.